Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dufite Ezekiyeli 37, umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Ezekiyeli 37, umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufa maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho.'" Hareruya, hareruya! Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufa maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho.'" Tugiye gusengesha Umwuka Wera w'Imana muri iki gitondo. Umwuka Wera niwe utubeshaho, Umwuka Wera urema, Elohimu, Imana irema, Umwuka Wera uduha kubaho, uduha ubuzima tukabaho. Umwuka Wera w'Imana ndamukunda cyane. Umwuka Wera w'Imana, turagushimira, turagushimira wowe udushubijemo umwuka kugira ngo duhumeke. Turagushimira wowe uduhaye kubaho, kuba duhumeka. Ni wowe Mwuka wa Data wongeye kuduhesha guhumeka. Hareruya! Noneho udusohozaho byose ibyabereye mu nama y'ijuru. Ijuru ryemeje ngo tubeho, urabishyitsa kuri twe. Turagushimira, Mwuka Wera w'Imana, wowe uva ku Mana. Hareruya! Mwuka Wera w'Imana, turagushimira iki gitondo. Akanwa kacu kuzuye gushima Imana. Hareruya! Yesu, turagushimira ko waduhaye Umwuka Wera uva ku Mana, umwuka utubashisha, umwuka udushoboza, umwuka udufasha, umwuka ubana natwe, umwuka udusubizamo umwuka tugahumeka, umwuka utuma tugira imbaraga. Hareruya! Tugakomeza urugendo. Umwuka Wera umufasha, shimwa Mwami, shima ko byemeye, turahagaraye, birakunze. Wavuze ngo tubeho, tubayeho. Uduhaye ubuzima. Impano y'ubuzima ni wowe uyitanga. Turagushimiye kubw'impano y'ubuzima, turagushimiye kubw'impano yo kubaho. Turabigushimiye Mana. Shimirwa Mwami, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Shimirwa Mwami kubw'imbabazi zawe. Shimirwa Yesu. Turasenze Mana. Shimwa Mwami Imana, wowe wadukunze ukabona ko ari ngombwa ko udushyira mu mwuka wawe kugira ngo tubeho. Shimwa, ni wowe ubeshaho, ni wowe ubeshaho, ni wowe ubeshaho, ni wowe waremye byose ndetse ukabibeshaho. Ni wowe waturemye Mana, kandi ni wowe utubeshaho kubw'umwuka wawe uduha ngo tubeho. Turabigushimiye. Ni ubuntu, ni ubuntu kuryama ukabyuka, ni ubuntu gukanguka, ni ubuntu kuba amaboko ari gukora, ni ubuntu kuba umunwa wanjye ubasha gukora, ni ubuntu. Turabigushimiye Mana. Turasenze ngo imbabazi zawe zitunyuremo, zinyure mu kirere cyacu, zinyure mu buzima bwacu. Imbabazi zawe Mana nizitunyuremo, tubabarirwe, tubabarire Yesu. Iki gitondo tubabarirwe. Ndasengesha imbabazi aka kanya. Imbabazi zawe zimbeho, zibe mu mwuka wanjye, zibe ku mazina yanjye, zibe ku mubiri wanjye, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko. Nyujijemo imbabazi zawe. Ikintu cyose cyari kimbariyeho cy'icyaha gihanagurwe. Maraso ya Yesu mpanagura, maraso ya Yesu unyoza, maraso ya Yesu unyuhagira, maraso ya Yesu ncamo, maraso ya Yesu, mu izina rya Yesu, mu mbaraga zawe Yesu, nyoza, ntunganya. Haleluya, haleluya! Amaraso yawe Yesu nanyure mu rurimi rwanjye, nanyure mu maso yanjye, nanyure mu kanwa kanjye, nanyure Mwami mu matwi yanjye, mu biganza byanjye, mu birenge byanjye, mbabarirwe mu bitekerezo byanjye. Maraso ya Yesu nanyuremo, yuhagire mu mutima wanjye, nerede mu izina ry'iki gitondo. Nifuje kwezwa Mwami, kwezwa nawe. Mwuka Wera w'Imana utura muri twe, ariko ntukunda ibyaha. Mwuka Wera w'Imana uba muri twe, ariko ntukunda kubana n'ibyaha, nutura hari ibyaha. Hoya, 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 uba wegeyeyo. Ndasenze rero kugira ngo mpanagurwe buri cyaha cyose cyari kindiho, gihanagurwe. Ikintu cyose cyambarurirwagaho cy'icyaha gihanagurwe. Turihanye Mwami, abantu bose bo hano. Uri Mama Ebenezeri Officiel. Turasenze Yesu, duhanagureho buri rubanza rwose rw'ibyaha. Tubabarire Mwami, muri iyi gahunda ya gusenga mu gitondo, duhanagure icyo cyandiko cyaturegaga, duhanagure icyo cyandiko cy'ibyaha, ukidukureho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, Nyir'ubuntu, Nyir'ububasha. Ijambo ryawe ni ukuri. Twakiriye imbabazi zawe. Nyuma yo kwihana nta rubanza. Mwuka uratuyobore, twuzure rero ko ijambo rivuze guhanurira aya magufa. Turagushimiye. Ni igihe cyo guhanura, si igihe cyo guceceka, ni igihe cyo guhanura. Aho umuhanuzi yageze, ubuzima buragaruka butari buhari. Aho umuhanuzi yageze, ibintu biremera. Oh haleluya! Kuko ahanura nyine, ibihe bigahinduka, akoreshejwe n'Imana, ategetswe n'Imana. Turagushimiye kutwemera iki gitondo ngo duhanurire ibyacu. Turagushimiye kutwemera iki gitondo ngo tuvuge. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwami, Mwami, hari aho tuba tumeze nk'amagufa yumye, hari aho ibyacu bimeze nk'iby'amagufa yumye, hari aho ubuzima bwacu bwari buri kugera nk'iby'amagufa yumye, tutabona icyerekezo, tutabona inzira. Ariko ni igihe cyo guhanura, ni igihe cyo guhanura. Turahanura inzira, ibitariho bibeho. Turahanura kubohoka, tubohoke Mwami. Turahanura amahoro mu mitima yacu, mu buzima bwacu. Turahanura, hanura, hanura, hanurire, hanura mu izina rya Yesu, mu ngo zacu, mu rubyaro rwacu. Turahanura guhinduka, ibyaha bihanagurwe mu izina rya Yesu. Haleluya! Turategetse Yesu, wowe urema, urema, urema ibintu bikemera mu izina rya Yesu. Nk'uku ni kumwe Uwiteka abwira aya magufa ngo: "Dore ngiye kubashyira mu mwuka." Nyuzamo Umwuka wawe Wera, nyuzuzamo Umwuka wawe Wera, nyuzura Mwuka Wera w'Imana, uzura muri nge, uzura mu mwuka wanjye mu izina rya Yesu. Nyuzura umbashishe gukora ibyiza, nyuzura umbashishe unshoboze, nyuzura ndakanguka. Ni igihe cyo gukanguka, si igihe cyo gusinzira. Nyuzura ndabona, ni igihe cyo kugenda tubona, maso yacu abona mu izina rya Yesu. Ni igihe cyo gushaka Imana. Haleluya! Ndagushimiye Mwami, ndaguhimbaje Mwami, ndaguhimbaje Mwami. Nyuzura ndabaho, nyuzura ibyari bimeze nk'amagufa yumye birabaho. Oh haleluya! Mwuka Wera w'Imana, ushyira ubuzima aho butari, aho byari bikomeye bikakaye, reka hajye ubuzima, uko wazanye kubaho, wazanye kubaho Mwami. Imyaka yo kuba yacu yo kubaho turame, ubuzima bwacu turame kandi tunezerewe. Wazanye ubuzima buzima, wazanye ibyiza Mwami, turabyakiriye. Twakiriye kubaho, twakiriye kuzura Umwuka Wera, twakiriye ibyishimo, Mwuka w'ibyishimo, Mwuka Wera. Hari imbuto ziranga abafite Umwuka w'Imana, bafite Umwuka w'Imana, bafite umwuka uvuye ku Mana. Ibyishimo bitwuzure, ngo ni umwuka w'amahoro, amahoro yawe abe muri twe. Haleluya, haleluya! Turabyakiriye kuko abafitiye Umwuka w'Imana babaho, babaho buzuye urukundo. Twuzuza urukundo, twuzuza amahoro n'ibyishimo no kwihangana, utwuzuzemo kugira neza n'ingeso nziza, utwuzuzemo gukiranuka mu izina rya Yesu. Mwuka Wera, aho wageze, iyo watwuzuye tubasha kugenda dukiranuka, iyo watwuzuye tugira ingeso nziza, iyo watwuzuye turwanya ikibi, tukanga icyaha, tukazinukwa, tukamaramaza. Twuzure tumaramaze, twuzure ibihe byo gusenga byacu birahinduka, twuzure ibyo kuvugira imbere y'Imana birahinduka. Twuzure Mwami, turasenga amasengesho akwiriye. Twuzure Yesu, turaramya Imana ku buryo bukwiriye. Twuzure Yesu, turahagarara tudatsinzwe n'urubanza. Twuzuze Mwuka Wera w'Imana kugira ngo tubeho, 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 tubeho mu mahoro, tubeho n'ingeso nziza, tubeho duhagarara dukomeye, tubeho tugushima Mana, tubeho dukora icyo waturemeye. Haleluya! Tubeho turabanesha. Haleluya! Tubeho tudatsinzwe na buri rubanza rwose. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Nakiriye kubaho, nakiriye kubaho, nakiriye kubaho mu isi y'umwuka, nakiriye kubaho. Mwuka wanjye ubeho, ubuzima bwanjye bw'umwuka bubeho, bukore mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Ibitava ku Mwuka Wera w'Imana biveho. Yo Data, ibyo utemeye, ibyo bive muri uyu munsi. Murambitse mu maraso ya Yesu, nitwikirije Umwuka Wera w'Imana w'umuriro. Undindire umubiri, undindire umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, undindire mu mwuka wanjye, urinde amazina yanjye, urinde ubugingo bwanjye mu izina rya Yesu. Umunsi wanjye urindwe, amasaha y'uyu munsi arindwe. Ibitagomba kuza mu buzima bwanjye ntibikaze, ibitagomba gukoreka ntibigakorekeremo. Hareruya! Mana, nakiriye kubaho wazanye wo kugira ngo tubone kubaho. Hareruya, hareruya! Ngo dore ngiye kubashyira mu mwuka ngo mubone kubaho. Nakiriye kubaho, nakiriye kubaho, nakiriye kubaho, nakiriye kubaho. Ingingo zanjye zibeho. Oh haleluya! Nakiriye kubaho, nakiriye kubaho. Mbeho, mbeho, mbeho! Haleluya! Icyubahiro kibe cyawe, Mwami. Urakoze ko wazanye ubuzima, ko wazanye imibereho. Nakiriye imibereho ivuye kuri wowe. Urakoze Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe. Wisengere, Kirisito ahabwe icyubahiro. Yesu agumye atubesheho mu mwuka no mu mubiri, tubeho tunezerewe. Amen. Shalom, umunsi mwiza.